sandali nziza cyane ziri comfortable ugenda uri kunepamo. Rero umva ni keza, gafite umubiri mwiza, umva kari comfortable cyetse icyo udashaka muri Tesi Fashion. Reba nibwo zikiza, ziracyafunze, hariyo arrivage nyinshi cyane. Umva mubwire ni isabune nziza iranyerera, n'ubu ndacyumva ko ndi guhumura kano gasabune. Umva ikaze ku Mubyeyi Magazine. Niba uri mushya hano tuguhaye ikaze. Je nibahizi Umutesi Lydia. Niba utarakora subscribe hikore nonaha kugira ngo tugumane ku Mubyeyi Magazine. Muri aka kanya rero ngiye kubereka inkweto nziza. Ushobora kuba wajyaga bibaza se ndagurira he inkweto, ni he nzagura inkweto nziza, karite nziza, zidahenze, mbese ukaba ushobora kuba uri kwibaza ibibazo byinshi cyane byerekeye aho wakura inkweto. Rero muri aka kanya ngiye kubereka inkweto zitandukanye nziza nkuko nababwiraga. Wazisanga mu mujyi mu isoko rya Nyarugenge muri Tesi Fashion. Bafite ibintu byinshi cyane bitandukanye by'abasirimu, amasakoshi meza, mbese inkweto nziza, amasandali, izifunze, umva mubwire isakoshi kuva ku nini kugeza kuri ka gaportemone, bya bindi byiza bya karite. Rero twihuse, hano hari inkweto utari wasanga ahandi. Umva na arrivage zo muri Tesi Fashion. Umva reba izi nkweto ukuntu zimeze, urebe ukuntu ari nziza cyane. Amanimero agiye atandukanye, mbese ikirenge cyawe uko cyaba giteye, ikinanutse, ikibyibushye, nta kibazo wahura n'inkweto zo muri Tesi Fashion. Rero iyi ni inkweto ya mbere mberetse yo muri Tesi Fashion. Ni urukweto rwiza cyane rw'urusirimu. Umva twagiye, ntabwo ari izifunze gusa, hari n'amasandali. Reba kano gasandali ukuntu kameze. Umva ni keza, gafite umubiri mwiza, umva kari comfortable cyetse icyo udashaka muri Tesi Fashion. Umva inkweto nziza cyane. Turakomeje, turagiye. Umva reba ukuntu ari nziza cyane. Nta bintu byo kugenda uyinyagara. Niba wumva utari comfortable mu nkweto zifite taro, muri Tesi Fashion wabonayo udukweto twiza wagenda wambaye. Aha umva amabara yose ukaba usirimutse. Reba nibwo zikiza, ziracyafunze, hariyo arrivage nyinshi cyane. Turacyakomeje, ni nyinshi cyane. Amanimero atandukanye 39, 40, keretse icyo udashaka. Niko ndi kukubwira. Hano nari nazivanze. Iya mbere ngiyi zifite noneho n'umubiri mwiza cyane, kugira ngo muri kubibona umubiri mwiza cyane. Reba ukuntu ari nziza. Noneho izi ni 37. Kazigureho amashashi nkuko ndi kubabwira. Muri Tesi Fashion bafite arrivage. Reba ukuntu hari agasirimu kano gakweto. Reba ukuntu hari agasirimu. Reka ni kuzihambura zose, ariko reka nkwereke ukuntu zimeze. Ni inkweto nziza cyane za karite utasanga ahandi, kandi ku giciro cyiza. Ntabwo ari beje gusa, amabara yose barayafite. Mubanguke mwihahire hehe muri Tesi Fashion. Dore na Godas. Iyi ni nimero 39. Reba ukuntu ari nziza. Hanyuma rero hari na sandali. Ntabwo ari izifunze gusa, sandali nziza cyane ziri comfortable ugenda uri kunepamo. Rero ariko niba utarakora subscribe ku Mubyeyi Magazine, kora subscribe. Nta kintu bisaba uretse gukandaho gusa, hanyuma ukore na like, ukore share, hanyuma tugumane ku Mubyeyi Magazine. Rero
umva buryo umuntu agiye kukureba akurebera ku gakweto, menya neza guhitamo agakweto wambaye ugende utambukana umucyo, kuko nawe ubyumva wumva wishimye iyo wambaye neza. Twihuse rero ngaho tugeze ku musozo. Ntabwo ushobora kwambara inkweto nziza utakarabye neza. Hano mbafitiye agasabune, mana we. Ubu rero ni mu gitondo, nazindutse mana yibona yuko nkibyimbye mu maso. Hano hari agasabune keza cyane gakozwe muri turmeric ndetse no mu buki, honey and turmeric. Umubwire ni isabune nziza iranyerera, n'ubu ndacyumva ko ndi guhumura. Kano gasabune umva kankabereke, ni nini, ushobora kuyikaraba. Umva ubuki ndetse na turmeric, nyine nafatiyeho hano yari gitose, dore kugira ngo muyibone neza. Ni isabune nziza cyane ifite n'akaodor keza. Ibaze nawe ubuki na turmeric ukuntu wasa neza uri kubikoresha. Rero iyi sabune mwayisanga muri Let's Shine, ni shop iherereye mu mujyi muri Mike, muri basement, umuryango A25 ku giciro cyiza cyane. Umva duhanire kubaho neza ndetse no kujya ejo hazaza hacu heza, tumenya neza inkweto twambara, tumenya neza inkweto tugomba kugira, hanyuma nanone dukarabe neza kugira ngo ikirenge cyacu kijye mu rukweto, hanyuma kibe comfortable, kimere neza, cyishimira agakweto kirimo. Murakoze cyane rero, naho ubutaha. Bye.